turabasuhuje abakurikiye kwiza yesu tv mwese tubahaye ikaze muri iki kiganiro cyiza k'ijambo ry'imana tugiye kwinjiramo tugiye kugira ibihe byiza cyane uyu mwanya turabasuhuje mwese ku migabane yose y'isi haba muri afurika haba i burayi haba muri australia haba muri aziya haba muri canada haba hano muri amerika mwese tubahaye ikaze kandi tubasaba imigisha y'imana mu izina rya yesu amina turabishimiye cyane tugiye kumva ijambo ry'imana tugiye kufashwa tugiye kugira ibihe byiza cyane hamwe n'imana yacu amina tugusaba dusenge kadusenge imana mana turagushimye kuko uri uwo gushimwa turagushima kuri imana ikomeye imana ishobora byose imana ibera hose icyarimwe imana iri hejuru ya byose imana ifite byose mana turagushima turagushima kuko urabikwiriye igihe cyose uri uwo gushimwa kubera ko ntabwo uhinduka uwo uri imana nziza imana idukunda urukundo rwinshi imana y'imbabazi nyinshi zitagira akagero mana turagushimye turagushimye kuba turinze ukarinda bene data gushyikaya amagingo tukiri bazima mwami icyubahiro ni icyawe turagushimye kandi kubwo uyu mwanya mwiza udushyizemo w'ijambo ryawe uyu ni umwanya wo kubaha ni umwanya mwiza mana turinginze kugira ngo ni ukuri uyu mwanya utubere umwanya w'umugisha n'abateze amatwi ijambo ry'imana nabo bagire umugisha kubera ko abagushakana umwete bazakubona kandi abafite inzara n'inyota by'ijambo ryawe abo barahirwa mwami icyubahiro ni icyawe turaguhamagaye ngo uzubane natwe muri uyu mwanya ari ufata umwanya wa mbere ari wo kuvuga twebwe duce bugufi mana mutanga bugingo aba ari wo uvuga mana kandi ijambo ugiye kugeza ku bwoko bwawe rigiraho ridukura naho ridushyitsa imitima ya benshi ifashwe ndetse benshi bafata ingamba zo gukora ubushake bwawe urakoze rero mana ko ijambo ryari ryo kujya by'ubugingo iri jambo niryo ridutunga iri jambo niryo ridukomeza mana nkuru benshi babibone batyo benshi babyumve batyo ko ijambo ryawe ari ngombwa kandi ku ijambo ryawe ariko kuri kandi ngo tuzamenye ukuri ukuri niko kuzatubatura ndengeze ngo batura abantu bawe mana ubamenyeshe ukuri abantu basobanukirwe ukuri abantu bamenye ukuri kandi bakugenderemo abantu babaturwe bakora ubushake bwawe urakoze imana nziza ngwino ubane natwe aba ari uvuga twebwe duce bugufi wowe ushyirwe hejuru kuko ari imana ntabe ari twe ahubwo icyubahiro cyose tugihaye wowe byose tubisabye mu izina rya yesu amen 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 amina yesu ashimwe amina tujye kuvuga ku magambo akomeye ubundi akavuyo ntabwo ari ikintu cyiza tujye kubona ko hariho akavuyo hajya habaho akavuyo keza akavuyo keza ndumva ntahamanya nawe kuko ijambo bwaryo akavuyo riri muri negative tugiye kuvuga ku kavuyo keza yesu burya hari igihe ateza akavuyo keza iyo ashaka gushyira ibintu mu buryo akavuyo keza kagamije gushyira ibintu mu buryo soma aho ngaho ijambo ry'imana ry'uyu munsi turasoma ubutumwa bwiza uko bwanditswe na yohana igice ni icya kabiri duhere ku murongo wa 13 tugeze ku murongo wa 17 reka tuhasome mu izina rya yesu umutwe w'amagambo handitse ngo yesu ahumanura urusengero pasika y'abayuda yenda gusohora yesu ajya i Yerusalemu ageze mu rusengero asanga abahatundira inka n'intama n'inuma n'abandi bicaye bavunja ifeza abohekanya imigozi ayigira nk'ikiboko bose abirukana n'intama n'inka mu rusengero amena ifeza z'abaguraga inuma ati nimukureho bino mureke guhindura inzu ya data iguriro abigishwa be bibuka uko byanditswe ngo ishyaka ry'inzu yawe rirandya amina akavuyo mu rusengero ubundi iyo ndi ijambo kuko ntashobora kumva ko ari ijambo
ritaryoshye ariko icya mbere nuko harimo akavuyo mu rusengero abantu bashyizemo ako kavuyo kari mu rusengero kari akavuyo k'ubucuruzi n'uburiganya bundi bujyanye n'ubucuruzi nyine ariko noneho Yesu aje ashyiramo akavuyo mu rusengero ko kuvanamo ibyo byose azana kandi kavuyo ariko noneho kagamije gutunganya urusengero kuko mpabona byose akavuyo mwumve induru zavugiye aho hantu mwumve abantu bakubiswe kuko yaboshye ibiboko arakubita mutegereze umuntu wakubiswe na Yesu ukuntu yagiye amuvuga nabi hano hari umugabo winjiye mu rusengero ankubise ibiboko habaye ibintu bikomeye cyane ayo magambo n'amagambo akomeye cyane ngira ngo tuganire muri aka kanya icya mbere muzi ko Yesu muri kiriya gihe nubwo cyari igihe twavuga ngo igihe cya Yesu noneho kuri iyi si ajya gukora umurimo banamubona abantu nyine ariko cyari mu gihe cy'isezerano rya kera buriya kuko hari hagitangwa ibitambo hari hakiriho abatambyi hari hakibaho ibitambo hari hakibaho ibintu nk'ibyo bijyanye n'imihango ya kera y'isezerano rya kera ya kiyahudi icyo gihe nicyo Yesu yajemo yari mwese ariko ari muri icyo gihe kimeze gutyo ni ukuvuga ngo Yesu kiriya gihe byanga isezerano rya kera rwose reka mbaze ikibazo mushyiraho ni ukuvuga se ngo isezerano rishya ryatangiye ryari mu by'ukuri reka genda duhere kuri ibi ngibi turi kuvuga by'ibitambo ibi by'ibitambo n'abatambyi yewe byose byahagarikiwe ku musaraba nuvuga ngo Yesu agipfa amaraso yamenetse hatangiye isezerano rishya ry'amaraso kuko nabyo byabwiye abigishwa bati iki gikombe mujye musangira mwese kuko aya ni amaraso ni amaraso y'isezerano rishya isezerano rishya ry'amaraso yego amaraso yesu akimeneka habona isezerano rishya rishingiye ku maraso ya yesu ridashingiye ku bitambo ridashingiye ku maraso y'ibitambo ahubwo rishingiye ku maraso ya yesu nukuvuga ngo yesu amaraso ya yesu yashyize iherezo ku bitambo ubwo ni ukuvuga ngo ahangaha bari bagikoresha intama bagikoresha ibice amaraso ya yesu atarameneka yarataramenika none ikibazo cyavutse ahangaha abantu batangiye bajya hariya ku rusengero nyine bajyanye ibitambo ufite inuma akayijyana ufite intama akayijyana nk'igitambo nyine ufite inka akayijyana nk'igitambo byatangiye ari umuco mbese intama ihene byatangiye mbese ari uburyo bwo gutanga ibitambo nk'uko amategeko ya mose yabivugaga noneho bitangira bikorwa neza babyubaha ubona kandi igitambo mu buryo bwubashye imana kuko akagira umutambyi akamutambirira bikagenda neza imana ikabyishimira byamaze igihe bikorwa neza batujyana ibitambo bagatambirwa ibitambo nyine ni uko bakababarirwa ibyaha mu buryo bw'ibitambo nyine kuko ibitambo ntibyavanagaho ibyaha burundu ahubwo byatwikiraga umujinya w'imana ariko ntibihanagure burundu ibyaha amaraso ya yesu yonyine niyo yaje ahanagura icyaha burundu ku muntu wese umwemeye nk'umwami n'umukiza amina noneho uyu munsi rero byatangiye gato byatangiye buhoro buhoro bigenda byiyongera noneho ibitambo bigenda biba abatanga ibitambo bagenda biyongera nyine baba benshi n'ibitambo biba byinshi noneho yenda n'abatabonye uburyo bagenda ibitambo ariko bazi ko nibagera hariya bari busange ibitambo kuko byatangiye hatangiye ikintu cyitwa ubucuruzi bizinesi umurimo w'ubutambyi cyangwa se ibitambo sisiteme y'ibitambo yatumye havukamo bizinesi
ku bantu ba iyo ba bafite impamvu zitandukanye zituma bataza n'ibitambo akavuga ati ningira ndakigura ninkigura ngitange ndagira ningira nguri ntama none nyuma yo kugura ntama nyiha umutambyi antambira igitambo cyane ko ubwo bakoraga imirimo itandukanye wenda hari abakoraga ubucuruzi bafite kuko ifeza sibyo bafite amafaranga none hakabaho n'abatunzi batunze izo nka batunze izo ntama noneho sindahagera yenda aho ngaho noneho ubwo hatangiye mbese ari icyivuzo umuntu akavuga ati yenda ngiye nturutse kure aho kugenda ndwara n'intama inzira yose cyangwa ihene mfite amafaranga ningira ndagura intama cyangwa ihene ntange igitambo undi yenda akavuga ati nta niyo mfite noneho undi akavuga ati nagomba gutamba yenda gutambirwa inuma ariko inuma ntayo mbashije kubona ariko ningira hariya nzi ko harabemeje kuzicuruza cyane cyane kuzibona byabaga bigoye ningira ndagura inuma kuko ngiye kuyifata ntabwo bigaroheye igira akayibura ariko noneho yenda bishobora kuba byatangiriye hanze y'urusengero bati byose iyi ni inzu y'imana yego ntawacururiza mu rusengero kuko ati ngwino tujye hirya gatoya noneho twumvikane bakajya hirya y'urusengero bakumvikane nyuma y'urusengero hirya gatoya noneho bigeze aho burya hari igihe abantu baba mu kintu ntibe bakibona ububi bwacyo yego noneho ibyo kujya hirya y'urusengero bigenda bigabanuka noneho bakaza begera n'urusengero hafi y'amadirishya y'urusengero bakavuga ati ariko twe kwinjiramo imbere kuko twinjiramo imbere byaba ari ikosa rikomeye ngwino tujye hano ku idirishya nyuma gato tuvugane bakagenda bumvikana bakagura koko bagatanga ibitambo nanubiza batari ko ibi bintu mu by'ukuri ko nta nicyo twabaye ahubwo urebye noneho mu rusengero nazibonyemo hari abatinyutse baravuga ati reka dutinyuke tujyemo abantu bagiye bamenya ko mu rusengero tubicuruza noneho bagiye baza badusange mu rusengero yenda hatangiye umwe cyangwa bangahe noneho abantu batangira kugura nyine ariko bidafite imbaraga nyinshi cyangwa bifite imbaraga nke mbese nta muntu ubyitayeho noneho yenda abandi babonye ko nta kibazo kiri mu kuvuka yenda n'abatambyi batabonye ko hari abantu batangiye gucuruza abatambyi batabonye ko iryo kosa rihari noneho abantu bariyongera noneho abacuruza ibyo ngibyo intama inuma iki byose yewe harimo n'ibindi nyuma haje ku isoko n'amatomate bayajyanyemo n'ibindi byose ahubwo n'ibitari butangwe babijyanyemo noneho biba isoko bashyiramo n'abavunjayi abatambyi nabo nta gitsure bigeze bashyiraho ahubwo basa nk'aho babihaye umugisha kuko byose ntabwo bavuga ko bacururizaga mu rusengero abatambyi batabibona bari bahari byageze aho sisiteme iba ko abantu bacuruza mu rusengero n'ibitambo bigatambwa ariko n'abantu banacuruza abatambyi babibona nta kibazo mbese haba isoko isoko rishyushye nkeka ko hari n'umuntu wavaga iwe atajya gutamba igitambo aje gucuruza akaba n'undi uvuye mu rugo atajya gutamba igitambo ahubwo ajya kugura intama cyangwa ihene akajya kuyirya agasubira mu rugo akajya kuyirya cyangwa akaba ati ndashaka gukaranga akanyama kandi ndabona hano ntabyo ntabwo ndabona amatomate akajya mu rusengero ko nabonye harimo amatomate akajya kugura amatomate mu rusengero ajya gukarangisha ibiryo mu rugo noneho biba isoko rishyushye mu rusengero kuko urumva umurimo wo gutamba wari umurimo ukomeye ukenewe kuko ibyaha bigenda byabaga bihari abantu bagatanga ibitambo noneho ibitambo biba byinshi n'abagura ibitambo baba benshi n'abagura n'ibindi batari butambe ariko biboneka aho ngaho kuko ryabaye isoko baba benshi noneho bazanamo n'ibindi bicuruzwa bindi n'abavunja amafaranga ngo bajemo noneho kubera ko hagendwaga n'abantu baturutse hirya no hino bakazana amafaranga wenda adahuye n'ayabo bakavunja noneho biba isoko rishyushye mana yanjye muri icyo gihe rero byari bishyushye abantu bacuruza bari kunguka hari n'abo byakijije urumva ubucuruzi bwo mu rusengero hazaga abantu benshi cyane baturutse hirya no hino noneho Yesu rero yaje muri icyo gihe ibintu bimeze bishyushye gutyo urusaku aba ari kuvuga ati urangibye shaka aya ngaya ugomba kunsubiza kuki utashuje 15 kuki utashuje wowe urangibye wowe ugenda harimo n'abajura akavuga ati incunge nimba ndabarangaye mfate amafaranga nk'ibi harimo n'ibisambo byibaga bikirukanka bigahunga bikayatwara abantu mbese
n'abandi bavuga bati uyu mushinga no mushinga mwiza nange ngiye kwiga umushinga nange nshaka kunucuruza habaye Yesu yinjiye mu rusengero harimo akavuyo akavuyo ka business yego ngo isoko kuntu riba rimeze mu isoko nta muntu uza abantu kuvuga nta uvuga abantu n'abagabanyijwe mu isoko umuntu avuga uko abyumva cyane ko ariko cyane avuga ati nyamuneka ati muze hano niho ntahenda ati mwikomeza muze hano hano hari tomate hano hari induma abandi urumva abandi bari kuvuga iby'ibiciro bagurisha ijana uwo kandi abatabiri nabo bari gutamba hirya ubundi mwana ukomeje gutamba mana ya ubwo abatabiri gutamba induru hano y'abacuruza yabaye ndende ibitambo byo kwicwa ibikoswa imibavu iri guhumura ibiri kwinjira bazi n'abantu nyamuneka amafaranga ducitse mwihute wakoze komanda y'intama nk'icumi ati niko nshatse ugeze nta telefoni zabaga mundebe ko nta muntu uzaniye intama nk'icumi aho ngaho kuko hariho natumiye intama cumi n'eshanu ejo bundi mureba ko ntahari umuntu ufite intama cumi n'eshanu azanye akagira ashyira umuntu ku muryango ati ndebe ashaka naza umbwire agende mu cyacu arandi mu mafaranga biba isoko nyasoko isoko nyasoko ribera hehe ribera mu rusengero rw'imana yesu yinjiye hari mu isoko nyasoko bitakiri urusengero mana yanjye ibi ntibishoboka aho niho dusomye uyu munsi yesu ngo reka mbere uko byagenze nuko yesu ajya i Yerusalemu ndi kuvuga inshinga ajya ngo pasika y'abayuda yenda gusohora yesu ajya i Yerusalemu arimo kujya yagiyeyo ageze irindi nshinga ageze mu rusengero asangamo hari n'ishinga ageze hari n'ishinga asangamo abatundira inka n'intama n'inuma n'abandi bicaye bavunja ifeza ikintu yakoze uko tubibonye hano ntacyo yavuze yahise aboha ibiboko urumva ngo abohekanya imigozi ayigira nk'ibiboko nawe mutekereze munsi nk'abareba yesu murebe ukuntu byari bimeze yesu ajyayo agezeyo asanga ubundi mu by'ukuri yesu ni imana agenda azi byose ariko tubishyizemo mu buryo bwa kimuntu uvuga ngo mbese yari agiye mu rusengero yenda agiye kwigisha cyangwa se agiye yakunda kujya mu rusengero ageze asanga hari mu kubera ibintu yesu yatatekerezaga n'iki ntamurorerwa niko navuga asanga abantu bahahinduye isoko bizinesi kuboha ibiboko ntacyo avuze ngewe byanteye ubwoba ndabona ati ibyo ntacyo nabivugaho reka mpitemo kuko abantu bananiye kuko abantu basuzugura imana nibyo kuko ni ikibazo ariko ibingibi byo ntacyo mvuga atarabohe ikiboko ngo abohe ibiboko aho ikindi gisekeje ese abohe ibiboko abamubonye babibonye ayoboha bagira ngo ni kubibohera iki bari mu mafaranga hari ikindi bari kumva se mafaranga ngo abohe ibiboko ngo bose abirukana n'intama n'inka mu rusengero amena ifeza z'abaguraga inuma ati nimukureho bino mureke guhindura inzu ya data iguriro mbese ni ukuvuga ngo inzu y'imana yari yahindutse isoko dutangira nababwiye nti yesu yakoze akavuyo mu rusengero agamije gutunganya urusengero reka nsobanure wavuze uti akavuyo ni ijambo ribi ntabwo ari ryiza kuko ariko mu buryo bwa yesu ni ryiza impamvu ni ryiza ni iyihe ni uko yatunganyaga urusengero reka byita akavuyo muri ubu buryo mutekereze
nk'umuntu Yesu yakubise ikiboko uwo muntu ntabwo yatatse abahungagaza urumva ikiboko gukubitwa na Yesu byinshi bagukubita sinkubabaze ariko Yesu agukubise kuko yabakubitanye umujinya umujinya ari umutagatifu yabakubitanye umujinya afata ngo abuha ikiboko arabakubita arabisohora amena yubika urumva neza akavuyo ni iki gukubita abantu bari gucuruza nagira gute n'abavunja kubika imeza zari ibifaranga bikameneka hasi n'ibitomate bikameneka hariya urumva kumena ibyari mu bitebo n'ibiki byose byashyizemo ibishyimbo n'ibiki byose kamena gusohora intama zivanze n'inka gusohora intama n'inka bigasohoka mu muryango umwe byose bitaka bikubitwa reganya bikubiza nabyo inuma ziguruka zishakisha zisohokana mu madirishya no mu muryango mwumve abantu bahombye ibintu byabo biri kumeneka abandi babitoragura mwumve ukuntu batakaga bati ibintu byacu we ubucuruzi bwacu we y'amatomate yanjye we ni mu buzi w'umuntu nyaboneka aratwangirije amafaranga yamenetse abavunjaga intama ziri gusohoka wari ufite intama wayibonye hanze utaringirayo yarayifataga akayijyana bati mfa kuba mbaga intama yirukanka gusa ibintu ntimubimbaze urumva abadakizwa n'amaguru yabo akubise imibyimba yaje ariko mutekereza umuntu wakubiswe na Yesu reka mbabwira hari igihe imana ni nyembabazi kandi imana yacu burya nubwo tubona ituza tubona ituje ariko burya imana igira amahane ariko ntigira amahane yo gushotora umuntu no kumuhemukira ariko yo gukubita ari ngombwa imana irakubita yarabakubise nawe mutekereza umuntu akubiswe na Yesu uwo muntu urumva yaragiye avuga Yesu neza yabate shati hano mu rusengero haje umuntu ngo witwa Yesu ati ibintu nkoresha ibintu nkoresha arankubise shati cyangwa mu bitugu bagiye bataka abakubise mu bitugu abakubise mu cyangwa ntabapfuye ariko byose bose bagiye bataka bababaye kandi abababaje koko abatambye ntibakubisweho ntabwo bavuga ko bakubiswe ariko ariko impamvu mvuze ko abatambye bashobora kuba barakubitiwemo nibuke ko mu bantu rwose bashakaga ko Yesu apfa abatambye bafashe iya mbere rwose yewe ibintu yakoze mu rusengero hariya abatambye babihobeyeho icyo twavuga cyo ni uko ibyo byose mu rusengero ntabwo nabuze nk'abatambyi birumvikana kandi Yesu akubita ntabwo ari abantu ki no bose kimwe yarakubise bose uwo ikiboko cyageze uwo ari wese ntabwo batubwira amazina ariko n'umutambyi ntabwo bivuga ko yakubitwa ntacyo bivuze niba yari hafi aho ngaho yarakubiswe kuko kugira ngo abantu basohoke havuze ikiboko abandi kugira ngo abantu basohoke bahunga ni uko babonaga ikiboko kirimo gukubita abantu gifite imbaraga nyinshi kandi hariya Yesu yagaragaje ubutwari kuko ntabavuze bati reka turushaho kumuta umurwanya impamvu batangaje kuburyo bamurwanya ni uko babonaga imbaraga ziri mu gukoresha ibiboko ari nyinshi cyane ku buryo utakwiye kuzihangara ahubwo umuntu wese agakizwa n'amaguru ubwo ni ukuvuga ko ikiboko cya Yesu cyateye ubwoba abantu bose bari mu rusengero ku buryo ntabatinyutse no kuvuga ati twishyire ngo tumurwanye tumurwanye rwose ntabwo bari kubishobora impamvu bose birukanse ni uko yakubitanye imbaraga nyinshi n'ubutware bamureba ukuntu ameze bakiruka bakaba bati icyo twakora gusa cyonyine ni ukwiruka tugahunga kuko ameze nabi bavuga ati shati munsi nganda hari umugabo umeze nabi ari gukubita abantu bagiye bamuvuga burya hari igihe abantu bavuga ibyo byose ntabwo bagiye bamuvuga neza bavuga ati mva bajya babona umuhanuzi ariko ibintu dukoreye mu rusengero tubona batubwiye ngo umwana w'imana ibintu dukoresha cyangwa nkubitiye umwana cyangwa nkubitiye umugore cyangwa bacuruzaga amatomati yubitse imeza ye niho ibifaranga habaye ibintu bikomeye cyane hariya hantu iri jambo rero ntabwo turizaga ni iyihe bavuga uti biriya byabaye mu rusengero hari Yerusalemu abakubiswe barakubiswe ameza yubitswe yarubitswe intama zasohotse zaragiye ariko uyu munsi ni wowe ubwirwa
nanjye nika tubyirwa hari Yesu wone urusengero buryo rusengero imitima yacu niyo urusengero z'Uwiteka umutima wawe niwo rusengero w'Uwiteka cyase ugomba kuba urusengero w'Uwiteka umutima wanjye ugomba kuba urusengero rw'Uwiteka Imana muri kiriya gihe yakubise abantu bari mu rusengero rw'inyubako ariko nyuma dusobanuye ko yuko urusengero nyakuri rw'Imana ni umutima yego Imana yabwiye Salomo ngo wanyubakira nzu ki ntabwo wabona inzu nyubakira ariko umutima w'umuntu ukijijwe Imana iwukwirwamo yego ubwo itakwirwa no mu isi yose mu isi n'ibirenge ntibikandagira n'ibirenge byayo n'intebe y'ibirenge byayo ariko mu buryo bw'umwuka Imana ikwirwa mu mutima w'umuntu ushobora kwirwa Yesu uti injira mu mutima wanjye akinjiramo agakwirwamo ubwo umutima wawe ni wo rusengero nyakuri rw'Imana iri jambo rero rije rivuga ngo urusengero rwawe cyangwa urusengero rwanjye harimo iki aho nta ntama ziri gusakurizamo n'inuma zidafite gahunda nyine muri urwo rusengero aho nta bavunja nta mafaranga arimo kuvugiramo y'abavunja aho nta hereza irimo guhebeba aho nta ntama ziri ku aho nta matungo arimo ku aho mu mutima wawe nta kavuyo karimo k'ibyo bintu urusaku rujyanye rw'isoko urusaku rw'isoko hari urusaku rugero yenda abantu bashobora kuganira bagasakuza bisanzwe ari nk'abangahe ariko urusaku rw'isoko nta kintu ubasha kumva iyo isoko risakuza ryose nta kintu uvanamo keretse uwo muri kugura uwo muri kumwe nawe ugomba gutega kumwegera tuvuze ko undi nawe ari kuvuza kuko abantu bari gusakuza ni benshi harimo urusaku rwinshi rutuma n'ufite ijambo ry'ukuri tumvikana kuko mu isoko umuntu ashobora kuba afite ijambo ashaka kuvuga akavuga ati nyamara mu minota mikeya haza kuba yenda umuyaga mwinshi cyane muri ibihugu yenda byacu haza kuba umuyaga mwinshi cyane kandi aza iminota nka 15 umuyaga ugahita ahangaha ariko mu isoko kugira ngo uzabwire abantu bo mu isoko uti menya amakuru y'uko hari umuyaga ugiye kuza mwinshi cyane nuba mu isoko abantu bashobora no kurimbukiramo kubera ko niba ufite inkuru nziza yabuze uko abivuga kubera urusaku ubwo rero icyo gihe biba ari ikibazo iyo Yesu yitegereje umutima wawe agasanga harimo urusaku rwinshi cyane atakibasha kuvuga ngo yumvikane kandi akubwira ijambo ry'ubugingo atakibasha kuvuga ngo yumvikane kandi akubwira ijambo ry'agakiza utakibona umwanya wo kumva ijambo ry'imana kuko hari urusaku rwinshi muri wowe habaye isoko iyo umutima wawe ijwi ry'imana ritakibasha kumvikana kubera urusaku rwo mu isoko ruri mu mutima wawe Yesu hari igihe ashyiramo akavuyo ko kwirukana urwo rusaku ruri mu mutima wawe rutagituma Imana ivuga ngo yumvikane urwo rusaku ruri mu mutima wawe rutagituma umuntu yakubwira ijambo ry'Imana ngo uryumve kubera ko biri gusakuza harimo urusaku rwinshi ku buryo nta mwanya ijambo ry'Imana wabonekamo kuko ritakumvikana bitewe n'urusaku rwinshi ruri mu mutima wawe Imana iri kuvuga yuko yemerewe kuko ari urusengero rw'Imana yego iri jambo ni iry'abantu bafite imitima yabo nk'insengero z'Imana iri jambo ni iry'abantu Imana yemera ko imitima yabo yagumye kuba ari insengero zayo Imana ije gusohoramo ibiteza urusaku byose ngo bisohoke mu mutima noneho Imana nivuga ubashe kumva ikivuga yego kuko nivugira mu rusaku ntabwo uri bwumve hari amajwi yandi arimo kuniga ijwi ry'Imana Imana ashaka ko aya majwi yose asohoka Imana igakubura urusengero ikahatunganya Yesu yabwiye bariya rw'iki ngo
inzu ya data niyo gusengerwamo none mwayihinduye isenga y'abambuzi mwayihinduye isoko umutima wawe imana ashaka kubona nk'ahantu ho gusengera imana ni mu rusengero na hanyuma imana yamenye ko ifite icyicaro iri mu kuvuga bikumvikana imana irashaka ko umutima wawe w'umutima ivugiramo ijambo ryayo rikumvikana ntibyakunda rero harimo urusaku imana niyo mpamvu ishaka kuvanamo urusaku noneho mu kuvanamo urusaku rero hari benshi bishobora kubera nk'ikibazo ariko ni ikibazo cyiza niba Yesu aboshye ibiboko agakubita nakubita urababara yenda ariko ari gutunganya ari gutunganya urusengero ari gukubita atunganya yeza urusengero ari gukwita inuma n'intama ngo bisohoke ari gukubita abantu bakubisemo yenda umuntu yavuga ko nk'abadayimoni babasha kwinjira mu mutima w'umuntu nk'abadayimoni Yesu arabakubita hari Yesu aza agakubita agakubita imyuka mibi ikagenda urusaku rwomongana basohoka bishobora kuba nyine ikintu kidasanzwe kuri wowe ariko Yesu ari gutunganya umutima wawe Yesu ari gutunganya urusengero bityo hari ibyo ugomba kwihanganira urihanganira ibiboko bikubitwa ibirimo urihanganira urusaku rw'ibisohoka bigenda kuko bigomba kugenda urihangana kuko Yesu ari gutunganya Yesu ari gutunganya ari gutunganya urusengero ari gutunganya umutima wawe hari igihe Yesu ateza akavuyo keza hari Yesu akoresha imbaraga hari Yesu akoresha imbaraga kugira ngo atunganye urusengero kuko abantu batibwirije kandi bakomeje kongera ibicuruzwa mu isoko mu rusengero abantu bakomeje kongera business abantu bakomeje kongera bahe inyungu zabo Imana ntikibona inyungu zayo mu rusengero kandi ni inzu yayo Imana ashaka inyungu zayo imbere y'izawe Imana ashaka ko inyungu zayo zisohoka akazi z'Imana kandi ubona nta gihombo kirimo inyungu z'Imana niziza mu mutima wawe ntuzunguka by'ukuri ngo mubaze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo ngo nibwo n'ibindi byose muzabyongererwa tuba dushaka Imana ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo ibindi byose tuzabyongererwa tureke Yesu atunganye imitima yacu twemerere Yesu yinjire atunganye ubugingo ariko bibaye byiza ko twabonye ko ngo Yesu ngo ajya shobora kuvuga uti ndumva Yesu agiye kuza nubwo agiye kuza kandi asa nk'aho ari mu isoko arakubita ukabyivaniramo yenda atari anakubita byaba byiza asanze wabisohoye aho kugira ngo aze akubita byaba byiza Yesu asanze wamaze kubisohora byagiye ahubwo akaza avuga ati wowe mwana wanjye ni byiza wamenye ko nje kuko none ndabona wabitunganije ni byiza ugashimwa ariko nasanga bikirimo araboha ikiboko akubite amene yubike asohore ibintu kuko harakora imbaraga icyo gihe tereka Yesu asanga byatunganye ye kwiga gukoresha imbaraga kuko nawe nta nyungu afite zo kuza kubaha ibiboko afite imirimo myinshi ahubwo yaza abaha ibiboko yaza ahubwo aje kuganiriza no kwishimira no kuguhimigisha mu buryo butandukanye reka Yesu asange wateguye umutima wawe aho kugira ngo aze abohe iboko akubita ibirimo byose ngo bisohoke ahubwo asange wamaze kubisohora wowe ubwawe ahubwo aze aguha amasezerano aguha imigisha agushimira aza ngo musabane kuko ari busa n'umutima wawe utunganye mwene data umunsi ni ijambo ry'umutima wawe nibyo Imana imanuye nonaha umutima wawe umeze gute nta soko niba hari n'isoko rivanemo vada mu isoko mu mutima kugira ngo he gukora imbaraga ahubwo Yesu asange byose byatunganye wikwirwa wituma Yesu yirirwa akoresha imbaraga kugira ngo asohore ibintu byagize isoko umutima wawe ari rusengero rw'Imana wituma Yesu akoresha imbaraga ahubwo wowe ubwawe ibwiriza muri aka kanya uvuga uti Imana numvise ijambo ryawe nsanga mu mutima wanjye hamaze kujyamo ibintu byinshi hamaze kuba nk'isoko none Imana mbere yuko naza tegera ngo ibintu ubimbabariye nakosheje nkashyira mu mutima wanjye mbivanyemo ntunganya kandi nsabye imbabazi icyo gihe Yesu ntabwo akoresha imbaraga ahubwo araza asanga umutima utunganye akwishimye Imana ishimwe iri jambo rirakomeye kandi mubisobanuye neza kuko mu by'ukuri urusengero nyakuri ni umutima w'umuntu
aho niho Yesu ashaka ariko noneho reka nanjye nse nkubizanye mu buryo busanzwe bw'urusengero cyangwa se bw'umurimo w'Imana mu gihe cya none kubera ko reka naho tuharebe kuko insengero zirahari kandi ibigomba gukorerwamo turabizi nyine umurimo w'Imana ariko ijambo ry'Imana rije nk'uku tugomba gusesengura mu mpande zose tukayaze Yesu yasohoye isoko ryari riri mu rusengero arakubita nk'uko babisobanuraga noneho natwe twibaze mu gihe cya none no mu nsengero zacu nyirizina turebe ibihabera tugenzure kuko ijambo ry'Imana iyo rije biba bisaba ngo twicare tugenzure tunabitekerezeho ese Yesu yarebye insengero zacu aho dukorera umurimo w'Imana abantu bagize ishengero runaka uburyo kibakora umurimo w'Imana amanama akorwa n'ibivugwa n'ingamba zifatwa ese Yesu yabirebye asanga biri ku murongo neza wenda kubisobanura biragoye ariko utekereze nk'abantu b'Imana bitirirwa izina ry'Imana baramutse bagiye mu rusengero rwera bagakora nk'inama n'urugero kandi ari kubyita ubucuruzi reka nekuvuga ko bajyanyemo inka n'intama n'ihene n'inuma n'amafaranga ariko abantu baragiye barahicaye mu rusengero bagiye gukora inama n'urugero kadufatira aho ngaho kuko Yesu yarebayeba byose bagiye gukora inama mu rusengero n'abakozi b'Imana amagambo bagiye kuvuga ingamba bagiye gufata ibikorwa bagiye gukora Yesu yabirebye abibona gute aho naho tutatekereza bene data Yesu yarebye ibyo dukorera mu nsengero ingamba zihafatirwa ibyemezo bihafatirwa mu by'ukuri asanga hataraho dutandukira ndabaha nk'urugero mushobora kwicara muri abakozi b'Imana bakuru b'itorero abashumba abajyanama abadiyakoni abayobozi b'ibyiciro abayobozi b'amaparitoma bakicara bakavuga bati tugiye kwiga ku murimo w'Imana n'urugero abantu batanga ibitekerezo mu buryo butandukanye ariko hari ukuntu Imana ireba kandi ikayiba kure kandi ibi byemezo bifashwe mu by'ukuri bijyanye n'umurimo w'Imana bijyanye n'ubushake bw'Imana hari igihe abantu bicara bakavuga ati kugira ngo urusengero rwacu rutere imbere turagomba gukora umushinga w'ubucuruzi n'urugero mushinga w'ubucuruzi kandi bukomeye kandi buzatwinjiriza amafaranga itorero ryacu rikaba igitangaza kubera ko twakoze umushinga umeze gutya Yesu yabireba akavuga ati se uyu mushinga mu by'ukuri urahesha izina ryanjye icyubahiro nk'aho bakoze umushinga wo gufasha abakene gufasha imfubyi kugira ngo bazamure abantu ahubwo binjiye mu bantu babatse n'ibyo bari bafite ngo bagiye gukora umushinga ngo uzateze itorero imbere ngo abantu baba bakire bakire Yesu yabireba akavuga ati na ntabwo ibi mbishaka dutekereze bene data dutekereze ibintu dukorera mu rusengero ibyemezo dufata ingamba dufata Yesu ajya areba avuga ati ibi bijyanye n'umurimo wanjye ibi bijyanye n'umurimo wanjye ni ukuvuga gukora ibintu bituma hahinduka nk'isoko ubona isoko isoko ni ibintu bisa n'urusaku mbese ni ahantu hari urusaku rwinshi bitewe n'ibihakorerwa ibintu byose bituma abantu basakuza cyangwa bacikamo ibice cyangwa batumvikana ubona abantu basakuza bati aha ni mu isoko cyangwa aha ni mu isoko ni ahantu mbese abantu basakuriza nta mategeko abuza umuntu gusakuza kubera ko ibihakorerwa byemerera umuntu kuba yasakuza ubwo rero navugaga nti tujye dusuzuma mu mpande zose kuko Yesu arashaka ko hari ibintu bikosoka
Yesu arashaka gusenya amasoko amasoko mu nsengero ubucuruzi mu nsengero ibintu biteza urusaku mu rusengero ibintu biteza akavuyo mu bakozi b'Imana ibintu bituma batumvikanaho ibintu bituma baryana ibintu bituma bagambanirana ibintu bituma bamwe bafungisha abandi iryo ni isoko ko nakavuyo Yesu ntagabikunda reka tujye tuvugisha ukuri Jambo ry'Imana kandi ni inkota iraza ikabaga ikanomora iyo wemeye ukumvira nkuko bereka guhishurira icyo ushaka kubwirwa uba amahoro uratekana ubwo rero wende ati Imana ibahe umugisha yavuze ku mitima yacu ko tugomba gukuramo amasoko nanjye mvuze mu buryo busanzwe mu murimo w'Imana ko tugomba gukuramo amasoko izina ry'Imana rigahabwa icyubahiro kuko iyo twanze kubikora Yesu arabyikorera Uyo mwuka suba ntimubyumva hari ibyo asohora kandi bigasohoka Imana idutabaye bene data Imana idufashe Yesu nagira ibyo asohora nyine none nkanze kubisohora Yesu hari ibyo azasohora Imana idutabare bene data Imana ibahe umugisha turabakunda tuba tuvuga ku ijambo ry'Imana kandi kugira ngo dufate ingamba kugira ngo Yesu nyine atabona twarakoze amasoko No mu buzima bwacu busanzwe iyo Yesu abona wakoze isoko hari abantu bakora isoko muri famiye bagakora bakananirwa kumvikana ugasanga tujyanye n'ibintu bikazamba n'ikibazo gikomeye ariko Imana idutabare Imana idufashe dusobanukirwe twirinde ibintu bikurura induru amasoko aveho ibintu bituma abantu batumvikana ibintu bituma abantu imyiryane byabaye isoko umuntu ashaka inyungu ndashaka inyungu ndashaka inyungu Bene data Imana idutabare kandi Imana ibahe umugisha ikadusenga Imana Mana turagushima ku bw'ijambo ryawe ryiza iri ni ijambo rikomeye ubwo warakaraga ubonye inzu yawe barayihinduye izenga y'abambuzi barazanyemo ubucuruzi barazanye bw'iby'indamu ibyo bitambo batakibikozwa agaciro bagusengera katakiboneka Mana byarakurakaje Mwuka wera sobanurira abantu ibijyanye n'iri jambo buri wese asobanukirwe iryo soko ari kurema buri wese atekereza ukavuye ari guteza buri wese atekereza ngo rusa kuri mu mutima we maze abikuremo hakiri kare Yesu ataraza gukubura Yesu ataraza gukubita Yesu ataraza gusohora abantu bibwirize batunganye bidatunganye kugira ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro urakoze mwami wacu Yesu urakoze kujya utwigisha kandi ukadusobanurira uturinde akavuye mu mitima yacu aho uduhe kwimika ijambo ryawe niryo kuri kandi tumenye ukuri kuzatubatura urakoze mutanga bugingo duciye bugufi turakubashye icyubahiro cyose tugihaye wowe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen amina Yesu abahe ibigisha bene data mu izina rya Yesu amen amen